Oh nyakoze ari ministri w'intebe mu Rwanda Dr. Pierre Damien Habumuremyi wari umaze amasaha atarenze 24 avuye muri gereza nayo baramutumiye baza kumuha yewe n'umwanya mu byo yavuze icyagaragaye cyabaye inkuru cyangwa se cy'abantu batiyeho attention nuko muri gereza zo mu Rwanda ngo huzuyemo ingengabitekerezo ya genocide nubwo nabwo harebwe ikintu gikora cyakora icyo namukundiye yasize atanze umusanzu wenda simvuze ngo yari gutinda yagatanga mwishurwa naye nabambaye harya ngo nababagize banayifuriza abantu kibi yasize yanditse igitabo ariko igitabo yanditse cy'amapaji 400 kigaragaza uburyo yabonye ingengabitekerezo yarwanywa natekereza ko abo bantu nibagisoma gishobora kuzabafa se RCS ko nabonye ndashaka kugira iki bivugaho RCS se yabivugaho iki naweze mbona umunyamakuru wa taarifa abaza komiseri jenerali wa magereza Juvenal Marizamunda ko ha umuremyi mwari mumaze igihe mufunze yavuze ko muri gereza harimo ingengabitekerezo ya genocide ibyo bintu murabivugaho iki murabikoraho iki ati ntabwo RCS igamije kuvuga ko Habumuremyi abeshya cyangwa se atabeshya atamakuru ujyana ariko ngiye impamvu icyo ntekereza Habumuremyi yaganiriye nabo yarafunganye nabo yego bivuze ngo hari benshi bamwiyumvisemo baba open baramubwira bitandukanye no kuba arasi wabuze imikorere ya gereza na RCS ufite utwa information nta information nyinshi mbifiteho mbwira buriya utekereza se ko muri gereza bakingura bagakinga gusa ariko kazi kabo muri gereza haba harimo abantu bashinzwe kumenya ubuzima bwo muri gereza ibyo bintu byose harimo inzego zigomba gutanga amakuru ariko ntabwo uranyumva njyewe nuko uri muvuga ibintu bitumvikana kuba zirimo bitandukanye no kuba umuntu yaba open akabwira abagize izo nzego ibibazo none se izo nzego ahubwo umbaza uti zirimo bande aha nabyo wenda ubwo kuba utabimbaje ntabwo ndibwibaze ngo nisubize turi kumwe turi komereza ubwo gihe cyo mvuga hano Pierre Damien yarafunzwe ageramo asangamo abantu bamwiyumvamo baramubwira urumva ubwo rero bitandukanye no kuvuga ngo se Pierre Damien niwe muntu wa mbere wari ufunze agafungurwa hari n'abandi benshi kuki abandi batabivuze none se niba babibonye cyangwa ntabwo bari barenterese wenda ntibari barenterese cyangwa ndi umunyarwanda ntabwo bayumvaga bagenaga bagiye kujya mu byaha cyangwa ze Pierre Damien ni umuntu wageze yabona ari ikibazo abayenterese ari nayo mpamvu wabonye yanditse n'igitabo cy'amapaji arya ni 400 ariko reka twumve uko yabivuze hanyuma tuze turebe ubundi leta ikwiye gukora iki kugira ngo umunyarwanda uri muri gereza bamugana agaruka ameze nk'umunyarwanda uri hanze nyoko first lady ndashimira ubushakashatsi wakozwe ariko nakabazo gato mfite ka ireshantu ya 654 nibwira ko ari mu gihugu hose nyoko first lady aho mvuye naho ni mu Rwanda muri gereza naho ni mu Rwanda ariko ibyo nsizeyo nibiri hano biratandukanye cyane ngira ngo nabyo bikwiye kwitabwaho inzira tumaze kugeraho hano hanze ndavuga hanze y'amagereza amagereza afite abaturage bageze ku 100,000 ibyo 100,000 buri wese afite abantu bamuri inyuma reka dufate ko nibura 10 ni urugero rw'abantu bakimfashe 10 ufashe 100,000 buri wese ukamugerekaho abantu 10 bageze kuri miliyoni imibare yanjye bageze kuri miliyoni nyakubahwa first lady ahari ibibazo bimaze iminsi bigaragara by'ingengabitekerezo mu magereza icya mbere ni ukureba neza mu matorero amatorero yo muri gereza ushobora gusanga na hano hanze amatorero hamaze iminsi hagaragara ingengabitekerezo mu matorero aho kwigisha ijambo ry'imana ugasanga uwigisha ijambo ry'imana azanyemo n'ingengabitekerezo ndavuga ya genocide icyo ni icyiciro kimwe kiri mu magereza ikindi cyiciro cya kabiri mu magereza ni ababyeyi usanga bafite ingengabitekerezo iyo ngengabitekerezo njye aho nari ntuye umubyeyi umwe yarahagurutse aravuga ngo nta na rimwe umwana we ashobora gushaka mu bahutu ariko kuko namwumvise namutanze raporo iyo nerema ya kabiri igaragaza ngo harimo ikibazo icya gatatu narimo niyuhagira abantu biyuhagira mu kivunge ariko narimo niyuhagira haba umwana wamfashaga
kunjanira amazi kwihagira numva umwana aravuga ngo rekasha ngo baratubeshera ngo twacitse ku icumu ngo baradufasha ngo farigira dufasha ngo reka amashuri yacu twamara kuyarangiza ngo bakatuzara muri gereza kuyarangiza muri gereza iyo ni ingengabitekerezo ibyo birahari iyo ni kategori ya gatatu uwo mwana nawe navuye mvuye muri dushe nabaje umwana umfashe ndavugarisha ibintu numvise nawe wabyumvise ati nabyumvise uwo mwana uramuzi ati ndamuzi ninde aramumbwira ndetse n'umwana yari umwana w'umusirikare raporo barayiturayitanga inzego zishinzwe umutekano ziraza ziramufuzije kumubaza ziramwigikuye ngo zimwigishe iyo ni kategori ya gatatu kategori ya kane ubu iri muri gereza nabarukoze genocide noneho utagomba utakekaga ko batekerezaho ingengabitekerezo ya genocide abacitse ku icumi mumaze iminsi mubumva akagenda akavuga neza nk'iby'interahamwe zivuga ugasanga arapfobye nawe genocide yakorewe abatutsi iyo nayo ni kategori ihari kategori indi kategori ihari ni abantu basigaye noneho bafite ingengabitekerezo ijyanye n'ubuhanuzi n'abafungiye icyaha cya jenoside bafite ibintu by'ubuhanuzi nyakubahwa fasilite icyo ushaka kuvuga ni ikihe icyo ushaka kuvuga imbaraga turimo dushyira mu rwanda n'igihugu kimwe ariko imbaraga turimo dushyira hano hanze twe turi kubyishyira no mu magereza no mu magereza kugira ngo abantu bagendere ku mujyi umwe naho nidukomeza gushyira imbaraga hanze w'ubushakashatsi ibyo nashaka kuvuga nibwira ko ntabwo bigeze bagera mu magereza bafite ahantu birimise baragenda bagarukira ariko reyalite ihari yindi ni iyo nyakubahwa fasilite mbabwiye ku buryo turi intwara rumuri muzi ko twagiye tujya mu turere hose tukigisha twari tumaze gushyiraho ikintu kijyanye no kwigisha uburere mboneragihugu mvuye umaze kubakorera igitabo cy'uburere mboneragihugu cy'amapaji hafi 400 twari dukwiye nyakubahwa fasilite gushyiraho izo mbaraga no hanze hano ariko no muri gereza naho hagashyirwamo imbaraga kugira ngo tugendere ku mujyi umwe murakoze ndabashimiye ubu rero akaba ari bwana Pierre Damien Umuremyi wari ufungiye muri gereza ya Nyarugenge iri Mageragere uzi ko yari yahawe imbabazi ku wa kane hanyuma aho hari ku wa gatandatu barimo atanga icyo kiganiro ariko yahawe imbabazi ku wa kane wumvise ko yatanze n'umusanzu ukomeye ikibazo nyamukuru gikomeye wa mugani we kuki abakora ubushakashatsi ku buryo ibipimo by'ingengabitekerezo bihagaze kuki birimita ntibagere mu magereza kandi naho wa mugani hari abanyarwanda icyo ngicyo ni kimwe buretse gato none se ko ibintu bishingiye ku kubaza abantu bakagusubiza ubwirwa n'iki niba uwo mushakashatsi uzajyayo abagororwa bazamwiyumvamo bakamusubiza bavuga ukuri byakorwa n'umugororwa mugenzi wawe why not nese uyu nguyu ntagaragaje uko ibintu bimeze we si umugororwa ariko yararimo ariko urumva icyo gitabo yandikaga se yaza nk'uwari kuza akabaza ariko akamugeraho wenda ntamutinye ko ari umuntu ukomeye cyangwa se wahoze akomeye akamubwira aya makuru ntacyo yari bufashe ariko hari ibyo ntasobanukiwe neza ni abantu bazaga bakaba openi bakamubwira cyangwa yabyumvaga babivuze barabivugaga ariko keretse niba utamwumvise kandi avuga ikinyarwanda hari n'ababaga openi bakamubwira kandi ikindi none zereka nkubaze yavuze ati noneho n'ingengabitekerezo muri gereza irakorwa n'abanyamadini aho kwigisha ivanjiri cyangwa se ijambo ry'imana barigisha ibijyanye n'ingengabitekerezo ariko nanone ku rundi ruhande hari mu magambo yanjye bwite harimo n'uburangare bw'abantu bashinzwe amagereza kuki batamenya ibintu biraba imbere ko bidahuye na gahunda yo mu gihugu kuba abo bantu ko n'undi muri kubagorora bazaza uwo muntu ujya guhanura akajya guhanura amahano kuki mutabegera ngo mubaganirize abo hanze babikoze ko baganirizwa bakanafungwa ntekereza ariko ko batabivuga gutyo ngo ku buryo n'umuyobozi wa gereza abyumva cyangwa abayobozi ba gereza byo ariko Daniel ariko iyo bavuga gereza harimo imidugudu harimo imirenge harimo iki ubwo se uragira ngo gereza ntabwo ari dushe nta nubwo ari shambure ariko wibuke ko baba bayobowe n'abagororwa bagenzi babo
none kandi mwibuke ko abayobozi bagereza bamaze iki buretse gato oya aho kandi banje kuguteguza ko ntari bubyemere uramutse waragereza utazi ibiberamo ntacyumaze mareze mako numvise wenda bahariya bari bahugiye wenda kuri twatu numvise twamafuti nashaka kaguri bara ariko kini kibazo gikomeye kandi kindi buriya hari huyo n'imiryango myinshi ivuga kwikorana na magereza muri gahunda z'isana mitima ahubwo wakwibaza kwiyo miryango ihari harabura iki iyo miryango kuko uvuga ngo uburangare bw'abari muri gereza bw'abayobozi b'amagereza bwo byabivuze ngo ntacyo bakora nyamara kirahari baragikora nibyo erega burya reka nkubwire iyo miryango ivuga kwifatanya na magereza n'abafatanya bikorwa kandi umenye ko tumaze imyaka hafi ibiri hari ibintu bitakibera muri gereza byakabaye bikorwa nawo bana je ntekereza ko tutagiye guca ku ruhande iyi ministeri y'umwe bw'abanyarwanda igomba kwicara hasi igakora integanya nyigisho ikaziha abantu bakajya kwigisha muri gereza